Yaje nyine, ndabyumva ko iyo myenda yaje, sibyo? Iterambere ryaje, ariko ntabwo ryaje iterambere ryo kwambara ubusa. Nta muntu ariko wambaye ubusa. Nta muntu wambaye Ariko se reka nkubaze, ubusa. Sibyo? Umuntu wambaye mina aba yambaye. Oya, Ubona umva nkubwire. iki se? Ahubwo Si amaguru wowe- ubona. Wowe wavuze ngo yambaye ubusa, ushingira kuki kandi utambaye ibyo bintu yambaye? Njye rega ngenda vuga abakobwa, sibyo? Abahungu se ntabwo mwambara ubusa? Umuhungu yambaye ubusa hehe? Reka kubwira uko Oya, nimba nambaye mini uko igera umuhungu akambara ubusa. Nyine nimba nambaye mini Umva, igera uko umuhungu ahangaha. akambara ubusa siko umukobwa akambara Oya, ubusa. nyine nimba nambaye Umuhungu mini njye igera. nakambara n'igituza nkajya mu Nyine muhanda, wumve. sibyo? Ubwo ni ubusa. Oya. Kera niba barambaraga inshabure, bambaraga mini, sibyo? Bambaraga Ntabwo mini. mukwiye kwambara mini, mugomba kwambara ibintu byikwije, mukajya mu muhanda musa neza. Mwebwe. Ubwo ni iterambere, ntabwo mugomba kwambara. Nese si byo nkubwira, ntabwo ngomba kuvuga mu Mwebwe rero hari ikintu muri kwitiranya. Kera, sibyo? Kera bambaraga ibintu birebire, hari kera twaje mu iterambere, ahubwo ushobora kwambara mini. Umva nkubwire. Oya, ariko hari Biriya myenda. hari kera. Umva. Kera, ndi kuvuga igihe nzi ishu, Umva ndi kuvuga nkubwire. igihe Umva. Rwose oya, shipe. Umva nkubwire, sibyo? Wowe urabona kera mbere bambaraga ki? Bambaraga Bambaraga rugabire. shabure. Rugabire, sibyo? N'ubu ariko ziracyaba, ndazambaye. Rugabire. Gabire ziracyakora. Rugabire azikora he? Haranora. Mu rugo. Ni mu rugo. Rugabire zibaho shu. Ahagana hehe? Zari amafaranga, ndazikuzanira. Ah, zibaye nyine, ubwira njye kuzigura. Eh? None se rugabire n'amasayi bitandukaniye? Ni Masayi na Si uruhu rumwe se? Ako ni Masayi. Ahantu Kuki wazize bitandukaniye Masayi? Kuki ahantu wazize bitandukaniye Masayi? n'ariya masaro nayo nyakuyeho bya rugabire. Kuki wazize Masayi? Nese niba ari ipine byose, ubundi se niba ari Byose biba ari ipine. Wapi. Hanyuma ikintu narishatse kuvuga, tuve mu bintu bya kera tuze mu iterambere ryaraje. Ese iterambere ryo kwambara ubusa bimaze iki? Ntabwo abantu bambaye ubusa. Umva Abantu se nkubwire. bambaye ubusa? Reka nkubwire, nimba uri umusore wambaye ikabutura, sibyo? Amaguru yo hasi ndayabona. Njye nakubwiye, ndi umusore, ndi umuhungu. Umusore, Turavuga sorry, abakobwa. uri Njye ndavuga ku umusore. bakobwa. N'abasore mwambara ubusa. Oya. Niba ari ibyo kuko umusore wambaye ikabutura ndabona amaguru yo hasi, umukobwa wambaye mini urabona amaguru yo hasi. Reka nkubwire, mva nkubwire nyine impamvu nkubwiye. Si uko umuhungu amubona siko umukobwa amubona. Twese Nk'urugero ntituri abantu? Nk'urugero, sibyo? Nk'urugero, njye kuri stage, sibyo? Njye kuri stage nagenda nakambara ikabutura, sibyo? Urakumva? Nkambara nk'igituza, sibyo? Uko wajya kuri stage wambaye isengeri siko wakuvuga mu makuru wowe, urakumva? Nta kibazo. Oya, mbwira, siko bakuvuga mu makuru. Oya, uko bamvuga kose, ariko turi mu uko wambaye iterambere. mini. Ahubwo abantu mukimeze uko nguko ntabwo muzi ko iterambere Oya, nta ryaje. terambere nimba mwamba ndashimira umuntu nuko nanze kumuvuga. Hari akantu yazanye ko aba ari abantu, hari agakino bakunda gukina, gukubita, kwerekana abakobwa bambaye ubusa. Muba muduhora iki se? Urumva abasubiza iwabo ngo ntabwo byemewe. Ndagushimira Baba cyane, bagira Biga. ngo tuve Urumva? hehe se? Ndagushimira Baba bagira ngo cyane. tujye. Urumva? Ndamushimira cyane uriya muntu, ntabwo muvuze. Urakumva? Ni ukuri. Wamuvuze? Oya, ntabwo namuvuga, ni umukinnyi, turanamwubaha, sibyo? Umuvuge. N'ibyo akora turabibona kandi ni byiza. Hari ibintu agenda yigisha urubyiruko, sibyo? Biriya bintu byo kwambara ubusa ntabwo bigezweho, sibyo? Umuntu wanze kumuvuga se ubu Nawe ntabwo udukubita- namuvuga. Udukubita ngo dusubire mu Ah, niyo mpamvu ndamushimira, ajya bakubita. Ajya akomeza mubwire mubona. Sibyo? Hanyuma None ntazabishyire no kuri kamera, ntazabishyire ku mafilimi, ajya abikora no live mu muhanda. Hanyuma Uri kumva? abantu ibintu Njye bawe ndamushimira by'imyambarire- cyane. Hanyuma ibintu by'imyambarire, abantu ba kera ukuntu bambaraga twarabyubashye, sibyo? Ariko nabwo wibuke ko abantu ba kera barabyaye, abo babyaye barabyara. Nose mushaka kugarura umuco wa kera? Oya, umuco Mushaka wa kugarura kera, umuco wa kera? umuco wa kera ntabwo twawutaye, ni iterambere. None bibaye ari ibyo ngibyo rero, twasubizaho ubuyobozi bwa kera, kandi urabizi ko Oya. byari byiza Urumva? cyane. Ariko byo kwambara ubusa. Rero ikintu narishatse kuvuga, None hari ahantu, umva se, hari akantu nasomye. Kera, oya, kera ntabwo, oya, Hari akantu ntabwo byakunda. Hari akantu nasomye, hari akantu Iterambere nabonye. ryaragurutse. Hari akantu nabonye. Hajeho ubuyobozi bushya bwiza. Dawe, turanabushimira n'ubuyobozi Bishya bw'igihugu. Turatera imbere rero no mu myambarire. Oya, ku myambaro wambaye itera imbere. wambaye agasengeri na mini bimaze iki? Okay, nta kibazo. Nyine se wowe Aho ni ku mazi ugiye, aho ni ku mazi ugiye. Oya. Aho tubizi, Wowe rero aho hari tubizi ikintu ni ahantu uri ku mazi. kwitiranya. We hari Sibyo? ikintu uri kwitiranya. Aho tubizi ni ahantu ku mazi. Ku mazi. Ku mazi. Ku Niho mazi twambare, no mu ushaka. muhanda Oya, twambare. no. Nta kibazo. Uzi ko mbere noneho bakubitaga umuntu wambaye ibirenge? Ahubwo baramukubitaga. Nuko buriya rero banahoraga ubusa. Umuntu Ntabwo- wambaraga ibirenge nta nkweto yari afite. Oya, urakumva? Koko ntabwo baba basize inkweto mu rugo ngo ujyane ibirenge ku muhanda. Urakumva? Nyine ibyo ni ibihe bya kera. Ubu se bamukubita se? Ni kandi ibyo ndi kukubwira. N'inkweto ziriho nyine, iryo ni iterambere shu. Nyine imva nanjye nkubwire nyine, sibyo? Iriya myenda bambara twe tuyizi ku mazi. Muyizi ku mazi, okay, nta kibazo. Hanyuma se ibintu bijyanye na elegitoronike muri iyi minsi uri kubibona gute? Tuvuye mu gihe cya kera, twavuze ngo ibintu by'amateleviziyo, kera habagaho televiziyo imwe, radiyo imwe. Ubu ngubu ngo ibintu byarahindutse, ngo smart ni smart, ngo WhatsApp, radiyo, ushaka wasohora iyawe. Byo byose urabivugaho iki? Icyo kintu wabivugaho se cyangwa birahagije, birabaye? Okay, nyine aho ndahara ugarukira gake, sibyo? Hari ahantu ngagarukiraho gakenya. Na biriya byo turabishimira, sibyo? Aho ndi rwose, aho ndakumva ntabwo turabishimira rwose, ariko utazi ko kera habagaho radiyo imwe, ariko urahindura ukumva radiyo ushaka. Aho ndagushimira rwose, ndagushyigikiye aho. Aho urashyigikiye elegitoronike ni sawa, ariko ngo ibintu by'ama YouTube, ibintu kera urabona nta bintu byarangarazaga urubyiruko, nta bintu byatumaga urubyiruko rwishora mu bintu bitandukanye. Ariko ibi bintu, izi mbuga nkoranyambaga turi kureba ngo ni danger muri iyi minsi, kandi kera ngo ntabwo byabagaho nyine. Nyine kera Kera ngo ahubwo nibwo umwana wasangaga n'umwana kera ngo umwana wese yabaga ikirara, cyabaga ari ibyo ngibyo. Wabaga arimo kwikina umupira. Byabaga ari ibyo. Yagiye Umwana ngo kera kwivomera, wabaga ikirara, yagiye ku mazi. yabaga yagiye kuvoma, Yagiye ku mazi. yagiye kuroba mu biyaga. Ariko ubu ngubu rwose ngo izi mbuga ntabwo ndi buzivugaho, twese turazikoresha, ariko ngo hari abantu ziri kuyobya. Hari ikintu wabivugaho wowe? Hariyo ugiye kuvuga ibyo bintu, aho ugiye kwica isoko, urakumva? Irihe soko? Hari ugiye kwica isoko. Irihe soko nyine? Urakumva? Aba bose badukuriye. Abo bose badukurikiye bakoresha izo mbuga nkoranyambaga, ndabyemera, zose ziriho, sibyo? Ariko natwe turazikoresha, sibyo? N'abayobozi bacu ndetse barazikoresha, kuko ibyinshi Ariko niho bibera. Ariko nari nkubajije ngo hari abantu izi mbuga ziri gutuma dukora ibintu bitari ngombwa, bitari ingenzi. Biterwa n'abantu bari uko babishaka, sibyo? Nyine hari ikintu wabivugaho Ese ku niba bantu uzakora turi kwishora muri izi mbuga tukazikoresha ibitari ngombwa? Izi zose, izi mbuga zajeho ziremewe, kandi zajeho ngo zikore ibintu biri ngombwa kandi bifitiye igihugu na buri muntu akamaro. Ntabwo zajeho ngo zisenye, ngo zisebye, ngo zituke. Wowe hari ikintu wabivugaho? So njyewe uko mbyumva, nimba bagiye gukora, bagiye gukoresha, bagiye kuyikoresha nyine bya interineti n'ibiki, sibyo? Kuri iki gihe usigaye wifata record ukohereza umuntu, ntabwo uzi umuntu uzayumva, sibyo? Ntabwo umuntu nimba ufashe.